Ariko batangira nabo, kuko icyo gihe nta ishyaka rye rya politike ryarimo abakadire, bamwe babihozagara, bari abandi bose bari basangiye, ariko ntabwo byagaragaramo abacakubiri nk'igihe bamaze gufata ubutegetsi. Nibwo ariko reka nsubire inyuma ku bantu bamwe babaga mu gisirikare. Hari imvugo zimwe zitwaga ngo harimo za positive one kugera kuri positive five. Positive one, Abatutsi bavuye muri Uganda niko bitwaga ba mu gisirikare, bavuga ko ari positive nimero ya mbere. Positive two bari abasirikare bavuye, bari baraje bavuye muri Tanzania. Positive three bari abasirikare bari baraje bavuye mu Burundi. Positive four bari abasirikare bari baraje bavuye muri Congo, ndetse positive five bakaba ari abasirikare b'Abatutsi bavuye mu Rwanda. Ubwo rero wagera ku rwego rw'Abahutu, icyo gihe bavuga ko ari negative. Ubwo ni ukuvuga ngo babaga barangije abo bantu bitwaga abapositif. Abapositif rero byari nka identification y'Abatutsi icyo gihe babivugaga, nubwo bitari byanditse mu gitabo, ariko niko byitwaga. So, ubwo rero bageze muri guverinema, abo bantu ba positive one, kuko byitwaga ko ari uko ari abantu babaga bizewe cyane, baza guhabwa umwanya wo kugira ngo bajye bari bashinzwe ibintu biri stratégique cyangwa se biri important. Nyuma abantu barabibonaga, natwe twese, ariko nta kintu babaga babikora. Yewe n'abantu bamwe babaga barize, hari igihe babaga bari aribo bakora imirimo, ariko ugasanga babashyizeho hejuru abandi bantu. Ibi ni amateka yacu, ntitujye tugira isoni zo kubivuga, kuko utabivuze nta n'ubwo wazigera unabikosora. Noneho abantu bakijujuta, ariko ntacyo bari kubikora, kuko abantu bose bumvaga bari ba second class, babaga ari nk'aho utafite droit zingana n'abandi. Mwese murabizi, ntabwo umuntu wavuye umurescapé cyangwa se wavuye muri Congo cyangwa i Burundi yabaga afite droit zingana n'umuntu wavuye i Bugande icyo gihe. Ntabwo ariko byari bimeze. Ndetse bamwe muri twebwe, reka mbabwire blague. Ndibuka nko muri, nubwo ari iya nyuma, muri 2010, umuntu yaje, umuntu twakoranaga w'umusirikare yaje kumenya ko ababyeyi banjye babaga i Rwamagana. Noneho aza kumbwira nako mu gice cyo mu Mutara. Noneho aravuga ati: "Nari narayobewe impamvu wizewe cyane." Ati: "Impamvu bakwizera cyane," ati, "ni ukubera ko iyo bagiye gusura iwabo muhurira muri ayo mayira mwese mwerekeza mu Mutara." Icyo bashaka kuvuga ni uko umuntu wari waraturutse.